ndarora imbaga ku mbuga iwacu ubanza mu mbere baririmba, ariko hari n'abarira barimbye ubanza ibyanjye biri kuzamba. Ahari n'inzozi ndi kurota kuko sinigeze mbona nsamba. Ayiwe ko mbona berekeza sirimbi basa nk'abambariye uruhimbi, heno kurota ibi byo kuramba kuko ndakeka ari njye bahamba. Ye dore na ntuza y'ubunaka ndabona yaje yanarimbye ko n'agahumbi ka muganga se yakabyimbanye mbona byimbye. Ubanza bapfa baryoha pe, amakuru namenye nyiriho, ukaba utarasuye umuntu ntumuhumurize uko asamba, umunsi apfuyeho ubwo ugahimba ukanarimbira kumuhamba. Imana ishimwe ubwo ndi kurota, gusa njye umunsi nzapfaho nindamuka mvuye ku isi, ariko sinzi neza umunsi ninsubira iyo mu nda y'isi, sinsubire kumva Chris, ku munsi nzabonaho nyamunsi muzansurire Sasha disi. Ibyo nateganyaga nkirino, nkirinda imico ya bino, nkihunza no kunywa vino, ngo itanzerereza hirya hino, imva ntigira imva n'imvano, imvanyi iwacu isiba inkwano. Umunsi ibyanjye bibonye kusa, kuko udasunika utinze kuza, no kuwutegereza bireke tuza, wizubara ntibawuvuza, uzambwirire nyirivuzivuzi ngo mumva azavuga iki cyo ku isi. Nimpfa nsoretse nsobetse amaganya amakara mpfumbase amagana nganyirwa amagambo nyeretse nzinutswe amagara nzasiga agashyitsi uzandikaho uwase wanserutse mu mitsi umutima ukitsa. Kuko se bazaza barira cyane bati se azajya agaruka bane na nyiri umutima mwiza cyane umuhoza rwose nibanatane, na nyina mwiza uzira amahane ntamuhana mu biruhande. Bya bitondo nkinka umuhondo kera cyane nkiri kibondo, ntakora irondo nzira ikibando, nkiri rukundo nterura kondo, ndi muto nkiga runo rugendo ndota ndeba ndi nyir'inganzo, nzabikumbura nsize gakondo. Sanze abeza nibo babanza nsize ab'inyamibwa aribo nakunze, nzinutswe kumva urupfu rutinze, sigaye numva imvi itagikinze, haje intambara ntagihunze, kujumbwa ishinge bitagikunze. Uwo ku murenge se ari mirenge uzamusanga ugize agahenge, uhuzwa ibikwiriza mu buhinge, uzamubwira utamutaranze ngo waramupinze yaragukunze, ruramuzonga bararuhutse. Nimpfa ntageze ibwota amasimbi, bivuga unkwene nzaba mpombye, Imana yaba imbabaje mbombye bamaramba ngararukombye, wamubyaye nta kibyibushye nyir'ikibyimbye nabyine, yaba byibuze menye ibyo byiza. Nzaruhuka nzahuguka nzanatuza, na sogokuruza azansuhuza, nta rusika rusandaza, nta muhuza ukeneye kuza, nta muvuzi hazirivuza, nta gusakuza hahora ituza. Uru rugendo nkorera mu isi nindusoza nzasirimba, nindirimba nzasagamba, nimba ntaragize uguhomba ngomba rwose kubona ikamba, mbega ikamba nzambara. Nindamuka mpfuye mbyaye kabiri, ntimuzarire ku bwabo babiri, muzahogozwe n'ubwanyu buriri, harimo bwinshi bwagizwe indiri, irimo byinshi numva nkarira, no kubikemura bya binisira. Ese ubwo nimpfa mukaboroga bikabagora ngo murataka, ubwo muzibukaho natahaga nambaraga iki nabagahone naganyiraga ndamaganya yanjye, reka imishurwe iminwa irafunze. Nubwo nzapfa nzapfe neza, ndingagiye n'ingurubwunzu, ntawe nanduranyijeho rwose, ntacyo mpfuye n'abayituye, ntazize umuntu nsize ubutwari, nzira uburwayi mvugwa nk'imanzi. Nzi ko uwo munsi nzaruhuka kandi umwami azaba hafi, umunsi nzapfa hazaba yaje ngo ashyire ikirango ku mva yanjye, gihamya cyane icyandi mu nda, abuze igihanda ku nderanje. Erega n'ubundi byiswe nabi, oya sinzapfa nzarama, atari nk'imisozi nyumve na neza, keretse umwami atinze akaza, nkawumbyise gusinzira kuko hazaza ntagitinze. Naragukunze mana yanjye, naragukunze mwami wanjye, wanyerekeje mu rugo rwawe, ungira umwana mbi buryo bwawe, wambabariraga amakosa yanjye, n'umunsi nzapfa uzenda ibyanjye, kugeza unkuye ikuzimu nanjye. Umunsi nzapfa uragatsindwa uragacika by'uragatinda, barakawutume ntutebuke, wowe gahebera muri Tekereza, wowe gategekwe guhora gereza, ngo uhore iteka utekerezwa. Mubiri nambaye w'ingora, ngo nigore nguri ibigora, ngire na byinshi ndushe nyabyinshi, shishikare mbishake cyane, nkubita ishoti ishaka amana, shiri ku bute bushinyi ku mwami.
Shuti mukundwa narimo mbwira, kugira neza jya ugira ubwira, inkuru nziza jya uyibabwira, jya ukora cyane ugeze ko bwira, umwami azakubwira naza, ati karibu mwana winjira mu bwiza. Ntugahweme gukora rwose, buri cyo wanditse ugeze ko cyanzurwa, buri uko ukosheje jya usaba imbabazi, inzira z'umucyo aba arizo unyuramo, ukundi neza ko ari iganza, kuko dutungurwa tugataha. Amarira uzandirira urya munsi, yasibu yasimbuza indi tashi, maze urya munsi bambitse, ikoti uzaritera ipasi, inkweto ishaje uyishyire hasi, ikirori kibe mu kiriyo cyanjye. Dore iyo tashi ngusaba niyi, emera umwami ari we mubyeyi, akubere byose azibire ibyonnyi, unsabire nanjye ijoro n'umunsi, andinde kubindira ya nyamunsi, umunsi nzapfaho uzamusange. Umunsi nzapfaho uhora untera, ko ari njye usembura inzira nziza, ko ari njye utsimbura ikibahondi, ko ari njye utangiza umucyo aho njya, maze uko ngenda biba imishurwe y'umunsi nzapfaho igihe uzaza. Urabe wumva ibyo mvuga neza, impuhwe atari zo kwirakwiza Badenagi, ntukerese ubutumwa ntanze, cyangwa ngo uvaho bwite ibigezo, si ugutinya ndasiga inganzo y'umunsi nzapfaho igihe uzaza.